Turakundana, ndagukunda, urankunda, njye nta cyambuza kubana nawe. Chou, uri umwamikazi w'umutima wanjye. Umva bro, nkubwire, nkubwize ni ukuri, urumva umaze kongeraho. Ngenda kwanga ubaye n'amabyi nakora. Buriwe n'inda yawe. Wakimereje. Ariko mureke mbabwire gato, buriya ikibazo si n'uriya. Ntacyo nabona nakubwira kirenze. Gute? Mu by'ukuri ni story ndende, kubivuga biragoye no kubisobanura biragoye, ariko icyatumye nkuzana muri ino nature kugira ngo turebe ino view ukuntu hameze, urabona ko harasa neza mu by'ukuri. Twicaye twitegeye Kigali yose, turi kuyireba. Niburi kamubwiza ukuri, niwe ntabwo uzi ukuntu noneho byanshimishije, aha hantu ni he? Yego, umva se, ahubwo uzi ko hano hantu uribuka kera, uribuka kera, sinzi niba ubyibuka, kera tukiri abana ukuntu nyine twajyaga tugenda mu gashyamba, tukagenda tukirwa. Tukanikuruza. Ubwo we. Oya, byo ndabyibuka, si ubwo urumva nabyibagirwa, twikuruza ku bidomoro, ku ki nyine, akaba ari agashyamba nyine karamo agafu. Chérie. Ariko baby, ufite ubusitani bwiza, by the way, nakunze. Urakoze cyane. Rero ikintu nifuzaga kukubwira, ubuse ndabihera hehe? Bimbwira gute se wamisha? Chérie, mu by'ukuri ikintu cya mbere nifuza pe, yego ndi imfubyi ariko mfite abavandimwe. Ariko nanone abavandimwe banjye ntabwo tubanye neza. Kubera? Shabe, baranyanga, urumva, baranyanga hahandi hari n'ufite uburozi yabumva. Ni wowe bakwanga? Ni inkuru ndende, urumva twese turi imfubyi, yaba njyewe n'abo bavandimwe banjye, ababyeyi bacu barapfuye, sibyo? Ariko bansigira imitungo y'iwacu yose, ni njyewe isa naho ishingiyeho. Ariko mva, abavandimwe banjye, can you imagine ko banyanga bakambwira nabi? Kugira ngo mbone amahoro ni uko tuba turi kumwe nka gutya cyangwa se nagiye ku kazi. Ariko nkubwije ukuri, ubanza abana bavutse kuri manumvi. Oya, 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 bumva nyine impamvu bakwanga, nyine bakugiriye ishyari uko niwe nyine bahaye icyizere cy'uko wayisigarana. Ariko nawe ntuzababere nkabo ngo nawe bange, kandi ntuzabatererane, niko yemera mu bavandimwe bawe amashyari, sibyo? Kandi ndahari ku bwawe. Sha chérie, mumubwire, hazi ko ari igihe bambwira amagambo ansesereza umutima wanjye ugakomereka nkababara. Ariko basi reka nkubwire kino kintu, chérie, nyuma yo kukwereka buno busitani bwanjye, kukwereka ibikorwa byanjye, basi ndagusaba ikintu kimwe. Kiye, babe? Kandi promise me, ndashaka yuko unsura ukaza mu rugo nkaguperezanta abavandimwe banjye, kuko n'ubundi igihe kirageze basi. Oh, nuse baby, ni ushaka kwibwira? Mbwira. Chérie, uzi icyo nifuza kukubwira? Ndifuza ko njye nawe twabana. Oh wow, babe. Kubana? Oh my goodness, Jesus, oh. Shunukuri nabyishimira pe, igihe tumaranye ni kinini, urabizi, kandi ndagukunda, urankunda, ndumva ahubwo rero waratinze, ubwo rero yabyukaga pe. Reba nawe nyine igihe tumaranye, urankunda, ndagukunda, noneho ngayibaze, imagine njye nawe turi kumwe buri munsi, mbyuka nkakubona, nkaryama nkagupfumbata, nkagira gute, Nyine umva ibyo bintu ukuntu birenze. Chou. Karame. Nanjye ndifuza kukubona iruhande rwanjye, nk'abakaba nkahita nkubona. Chou. Humura pe, turakundana, ndagukunda, urankunda, njyewe nta cyambuza kubana nawe. Chou, uri umwamikazi w'umutima wanjye. Thank you babe, nawe uri umwami w'umutima wanjye. Urakoze. Thank you. I love you so much. I My love you love. too babe. Babe aje kundeba, ndabona nahamagaye. Ese babe? Yego, ndahari, karibu, ntabwo wakinze rwose, uhita ukingura. Sawa. Oh, Baby. Ça va. Welcome. Mwah. Thank you. Long time one. Ntusubize. Ça va. Meze neza. Niba ari uko tumaze iminsi tutabonana nk'ibiri cyangwa umwe, kuko ndi kubona wabaye inzobe, uri gusa neza, uri kwisiga ibishya, uri kurya iki? Baby. Kuba mufite. Nzi ko njye nawe uri hafi yanjye. Tuvugana ugaturisha umutima wanjye, ibibazo byose ndabyibagirwa. Ubwo urabizi ko ntari ku bwawe. Kizaba cyose. Ufite gutya. Yego. Ya, ntusubize ufite neza. Meze neza pe, nawe urabibona. Nari mwiteguye, ndi hano mu rugo, naruhutse. Abavandimwe rero nyine nabo baraje, nabamenyesheje ko ugiye kuza kugira ngo mupresente umuryango. Wowe. Ugiye kuba Umukazana. Ugiye kuba akabavu. Okay, none se bari hese ko kuri iyi ntego? Be, ahubwo reka mbanze mbwire umutipe tubana hano agire ikintu agukorera cyibuze, sibyo? Okay, nawe ubwo ngiye turi kumwe murumva ibintu byose byararira bo. Oya, ntacyo, reka nari namubwiye ngo agire ibintu aza gutunganya, wenda mu gihe tuba turi kuganira nta kibazo, nabyo biraba biza. Okay, nta kibazo pe. Piyo, Piyo. Ah, kandi rwose. Cyangwa hano. Nari mbitabye bose. Yes, Piyo. Yes. Uyu ni baby wanjye. Karishyukira. Piyo, genda hariya mu gikoni, sibyo? Dukorere chicken leg n'agachipsi, uze gushyiraho n'akamayoneze, kandi uze kwibuka icyo kunywa, sibyo? Kandi ugire vuba, iminota itarenze 10 ubanza. Bose, ubwo reka ajye kubikora kwa nyiri iminota 10 ntabwo igeramo. Reka nguruke ntarebe. Chou. Karame. Reka nyine mpamagare abavandimwe, sibyo? Baze bakurebe mu present ku mugaragaro, na Piyo ibyo yagiye gutegura biraba bishya. Oya bunge, nta kibazo, urabizi ko nta kwishisha. Liza. Karame brother. Mwaje hano muri salo. Nari bite se? Abdul? Ah, bimeze bite? Chou. Aba ni bashiki banjye. Oh. Uyu ni bro wanjye. Ariko hari n'undi uri inyuma nawe tuvukana, we yarashatse aba awutiye hano mu rugo. Hano ni Oh, okay. Ni beza. Ufite bashiki bawe beza. Ni na brother wawe murasa. Murakoze cyane. Mwe ninde? Chérie, Karame. uyu yitwa Liza. Nawe mbwira se ngo mumarire iki? Uyu yitwa Lise. Uriya yitwa Noel. Rero uyu ni we tugiye kubona. Uyu nguyu. Mugiye. Iki ngiki. Iki kinyendaro. Wagira ngo bro. What's wrong? Please listen to me. Wagira ngo gahora gakuramo inda kara kuno kareba gusa. Uyu niba ari ibyo ngibyo dutandukanye. Uko mama umva tuhita dutandukana zone ko umuvandimwe wacu nta n'isoni. Reba hano uko reba hano. Mwabonye? Mwabonye? Njye numiwe. Iwacu noneho uragiye, irarangiye pe. Ariko barakoze, banze baragushyiriyemo, ariko iyi nda ndabona yanaruka. Nose bro, uyu ngo ninde? Ni chérie wawe? Yes, it's my queen. Kuva ryari? She's my queen. Umuzanye kwande? Kwa papa. Noneho ngo daddy, ngo nuko ari we yarazi ibintu byose, ngo uzaze ubiterekemo. Kaje Ubwo kurya wiboneye rwose ibitunguru. uterekamo. Urabona umuntu yavamo umugore, man. Uzi ko n'agahenge wari ufite buriya ari uko ni iramira ryo gusa tukurebaho, nta kundi twakabaye Ndi kumva twarabirangije. ikirungo kigeze. None ushaka no kutuzanira undi mwanda se? Ntwari, reka nkubwire rero, ntabwo ndi hano kubera ko papa yandaze imitungo. Ni iki kintu kikubesheje hano? Njyewe ndi hano kuko navukiye muri runo rugo. Ntabwo nibaza impamvu munyanga ngo ni ukubera ko tuvuga. None ndagira nkubwize ukuri, none se n'uyu mwanda uri kuvuga ngo uri hano ngo kubera data yakoraze, uyu mwanda nawo uri mu byo data yakoraze? Ibyo byo kuvuga ngo data aribwo nakubwiye ngo wenda atari kuko nyine gatumye nakwakabaye twarabirangije utakiturimo wowe. Umva bro, nkubwire, nkubwize ni ukuri. Urumva, umaze kongeraho. Ngenda kwanga ubaye n'amabyi nakora. Ubundi we ni inda yawe. Wakimenyesha. Ariko mureke mbabwire gato, buriya ikibazo si.